bamupfakazi wa Genocide. Abanda fitiri yaha nishambukiye ku musozi nk'uko abana banjye bahashambukiye. Naho andi bose barapfuye mu 1994 benshi barashambukiye ku musozi ngaka gahinda mfite kambabaje. Guhera kwa gatatu nibwo yagiyemo saa tanu kugeza ubu ku cyumweru iracyariyo. Kuva bamaze kuva mu manza zayo bamaze kwemera ko ari bo bayiroshyemo baravuga ngo baragenda baravuga ngo bazaba nuko bayikwema kuwa kane saa kumi. Umukecuru ni Tereza w'imyaka isaga 78 y'amavuko utuye mu karere ka Kamonyi umurenge wa Gacurabwenge aho twamusanze mu rugo rwe n'agahinda kenshi aterwa n'inka yatawe mu cyobo kuwa gatatu w'icyumweru gishize. Akaba babajwe n'uko inka ye igiye gushengukira ku gasozi kuko yacitse umugongo. Akaba kandi atangaza ko ubuyobozi bwamutereranyaho nta na kimwe bwakoze. Abaturanyi b'uyu mukecuru nabo bavuga ko ari amahano bagasaba ko babigizemo uruhare bakwiriye gukurikiranwa. Ibintu tumaze kubyumva tumaze kubona nuko bigenze byaratubabaje pe iryo tungo iyo nka yari nk'ikamwa inka abantu bose bakamishaho oya n'ubundi natwe twese twabonye ari amahano ubundi tungo urifatiye mu murima wawe nyirubwitakaza uwo mwana yari yagiye gusaba imbabazi umushumba yabirukagaho abavuga ababwira ati nimutugarurire inka twe twumva icyo bagombaga gukora bagombaga kureka inka igataha yamara kugera mu rugo bagakurikirana ba nyiri urugo niba ari no kwishyura bakishyura ariko itungo ntiryicwe gutyo itungo riri mu karengane reba kuva ku wa gatatu kugeza uyu munsi inka iraborera ku gasozi ibintu twabonye ari hohoterwa rikabije umukecuru yagize ihungabana pe ubundi bagakurikirana ba nyiri kwishora mu mwobo kuko biriya birarushaho gutera umukecuru ihungabana ntabwo ari kumva umuntu inka iri ku musozi n'abantu yagiye abona nabo n'abana be wamugani batuguye ku musozi twacitsemo igikuba rwose inka y'umukecuru yatubabaje cyane kubera ko abantu batuye aha ngaha hafi ya bose numva nta muntu itakamiwe yatubabaje urebye n'ukuntu yari imeze yabyaraga buri mwaka akayikama impaka ibyaye akayereka ukwezi kumwe konyine nuvuga ngo niyo yari mutunze niyo yakoraga isukari niyo yakoragaho buri kimwe cyose n'abaturanyi bose bahagera kubera iyo nka bayizi n'ubwiza bwayo n'ukuntu yari imeze n'icebe yabaga ifite umuntu wese wagezaga kubitamarira ahubwo agashaka gukubita ba bandi bayitayemo nuko abayobozi ubwo barandika bakora dosiye barangije babashyikiriza ribu noneho ribu ibategeka ngo kumvikana bakaza bakayishyura abo bantu bararekurwa. Kasine Anastasi umukobwa w'uyu mukecuru yatangarije BTN TV aho ikibazo bari bageze bagikemura. Kuri ribu batugiriye inama ari njyewe na goronome n'uwo mudamu Suzana n'uwo mukozi Kwizera wa Rugenera umukozi w'izamu barangije batugira inama ati rero uyu mumama n'ubwo inka ye yaje ibasanga ariko mwaramuhemukiye yarabinginza yibasaba ngo muyimusubize ahubwo mu muhane murayimwima murinda n'ubwo muyigira uko nguko twabyumvise goronome w'ubwo yaravuze ati twebwe turemerera umukozi wacu kumwishyurira noneho tukabasha kwishyura inka y'abandi kuko yagize ikibazo yarangiritse pe. Ku murongo wa telefone tuvugana na Bwana Rugerana Marike ku ruhare rw'umukozi we yadutangarije ko ntawe ahuriye nabyo aho yavuze ko abaturage babeshye kuko ngo we atoneshejwe ahubwo aboneshejwe aribo n'abagize ne Suzana aribo bakoze ayo makosa yo gutwara inka kuri ribu bakayita mu cyobo batayigejejeyo. Abo baturage barabeshye abagore barakaze iyo nka nanjye ari muri ribu banterefonye nabyumvise ngo yagiye kona mu murima w'umugabo witwa Abudara umugore we arayifata umukobwa arayishorera yijyana kuri ribu ngo barimo kuyijyana iragenderwa mu mukokwe hanyuma baricecekera ntibagira icyo bavuga sinzo aro uretse niko ye yego iyo nkuru wayibwiwe nande se wowe njye nagiyeyo
Nge nagiye yo ku cyumweru narindiyo gusa ariko nubwo atangaza ibi nabigize ne Suzana nawe atangaza ko byakozwe n'umukozi wa Rugenera Marike witwa Kwizera Claudie. Uwo mwana Kwizera ubwo turegeranye baraganira baramubwira ati ntusongere pega mu byo kumwiyama. Noneho Kwizera ubwo nawe ariko akina niyo nka barimo biruka nkana niyo nka. Ariko nase ndakavuga ati bakavuga ati mwayire kuri gataha ikajya ku konsa yayo. Ubwo umuhungu aravuga umuzamu aravuga ati rero ntago ngiye ndi wire kure kuko kwa data buja bangaga kumpemba kubera ko nterekana igihanga cyuko nababwiraga ngo matungo hano yina harona bakanga igihanga werekana kiri hehe natange sinyire kure none ubwo umwana tugumuhungu turicara noneho birangije kwa Rugenera ko nta buro kwa Rugenera afite imodoka binjira mu modoka uwo mudamu Anastasia arabaza tese ko mumpaye imbabazi arabegera gutya ku modoka hari umudamu twa turuhagara twa nawe yarahari ati ko mumpaye imbabazi inkiri hehe baramubwira bati wowe ese inkibura kumanywa kurikirana iyo nka urayimana ni kumanywa uruhare ufite mwitakara ryayo ni nge nta ruhare mfitemo ubona uruhare rufite nde ubona uruhare nkiri kwa Rugenera. Kasine Anastase umukobwa wa Nirere Teresa atangaza kubwo ubwumvikane bwari bugeze ku musozo yatunguwe no guhamagarwa n'umukozi wa Ribu Station ya Kamonyi witwa Honorine ngo amubwira ko iby'ubwumvikane bihindutse ngo kuko abo buhejuru bamutegetse kumukorera dosiye akajya mu rukiko. Icyo gihe turi mu bwumvikane nari ndi kumwe n'abaturage n'abakozi ba Rugenera. Icyo gihe nta kintu twabashije kugera twadusigaje kugera hehe ku itariki bazayamperaho. Nibwa ko kanya ariko hagati aho ngaho abakozi ba Rugenera harimo uwitwa Humure na goronomo ubunguhu baragiye baranze bariherera baragaruka ni nabwo Ribu yahise impamagara imbwira ati wowe manuka uvanishemo iyo nka mu cyobo nurangiza uhituza hano kuri Ribu turagushaka. Narahageze bahita bavuga ngo tujye gukora dosiye ngo uzajye mu rukiko. Ntibwute se kandi abantu twa turi mu bwumvikane dusigaje kumvikana itariki bazajya banyishyuriraho ni kubera iki mubishubije nyuma mubaye nk'aho mubishwanyaguje bigiye gutangira bushyashya ngo nyine ngo ibyo ngibyo ngo ngiye ngo mpamagaye ngo n'inzego zo hejuru ngo ni ngukorere dosiye ngo izajye mu rukiko. Ni nde wabikubwiraga? Ni umukozi wo muri Ribu. Ribu ya hehe? Y'umurenge wa Gacura Bwenge witwa Honorine. Yitwa Honorine. Akubwira ko ngahamagawe ngo n'inzego zo hejuru ngo nizo zimubwiye ngo ankorere dosiye nzajye ku rukiko. Umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Tuyizere Tade yatangarije BTN TV ko iki kibazo bagiye kuba bagikurikirana. Ndumva nagikurikirana nkaza kubabwira uko gihagaze. Tuvugana n'umuvugizi w'umusigire wa Ribu Murangira Thierry yatubwiye ko bagiye gukurikirana iki kibazo. Iyi nkuru tukaba tuzakomeza kuyibakurikiranira kugeza ubwo tuzamenya iherezo ryayo, dore ko kugeza ubwo twakoraga iyi nkuru iyi nka ikiryamye ku gasozi aho igaburirwa iryamye amazi bakayayihesha icupa, naho abayirinda banayirarira bakavuga yuko nabo umunsi iki kibazo kizakemuka bakwiye kuzegera ubuyobozi nabwo bukaba bwabafasha kugira ngo igihe bata akaje hano nabo babe bakishyurwa. Iyi nkuru tukaba tuzakomeza kuyibakurikiranira kugeza ubwo tuzamenya iherezo ryayo. Ibarushimwe biwe Kikeve Christian, BTN TV, mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda.